Mbere ko tugaruka kuri aya masezerano adasanzwe hagati ya leta ya Kongo n'u Rwanda, reka mbanze nkwibutsa aka kantu. Hari kuwa gatanu ku itariki 25 z'ukwezi kwa 2025 nibwo u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byasinye amasezerano agena amahame yibanze mu miyoborere, umutekano n'ibigendanye n'ubukungu. Aya akaba ari amasezerano yari yitezweho kuzafasha kubyaza umusaruro amahirwe Afurika y'Iburasirazuba ndetse na Afurika muri rusange byifitemo. Ni amasezerano yasinyiwe i Washington DC, ashyirwaho umukono na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe Therese Kayikwamba. Ahangaha bifashijwemo n'umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Marco Rubio. Icyo gihe ubwo hasinywaga ayo masezerano nibwo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Olivier Nduhungirehe yavuze ko baganiriye ku bibazo bya nyabyo bikwiye gukemuka. Today we are talking about the real issues, the root causes that must be addressed. Uyu munsi turimo kuganira ibibazo bya nyabyo, umuzi w'ibibazo bikwiye gukemuka kugira ngo tugere ku mahoro arambye. Ni ingenzi ko tuganira ku kubaka ubukungu bw'akarere buhuza ibihugu byacu hamwe n'abashoramari b'Abanyamerika. Intego yacu kandi ni ukugira akarere gatekanye kazira ubuhezanguni bushingiye ku moko kandi kayobowe neza. Yanunzemo kandi agira ati, intumbero yacu ni ukugera ku masezerano y'amahoro mu gihe cya vuba. Nta nzira y'ubusamu, tugomba gukora ibikomeye tugakemura ikibazo mu buryo bwa nyabwo kandi rimwe rizima. Mugenzi uhagarariye leta ya Kongo Therese Kayikwamba nawe yavuze ko hari icyizere cy'amahoro. Mu magambo ye yagize ati, So the good news is there is hope for peace. The real news, peace must be earned. Amakuru meza nuko hari icyizere cy'amahoro, amakuru ya nyayo nuko amahoro agomba kugerwaho. U Rwanda na leta ya Kongo byemeranyije gutegura amasezerano y'amahoro ndetse bitarenze tariki 2 Gicurasi 2025. Kopi y'amasezerano agena amahame y'ibanze aganisha ku mahoro arambye impande zombi zagiranye yagaragazaga ko nimara gutungana impande zombi zizayasuzuma. Iyo kopi igira iti, abitabiriye isinywa ry'aya masezerano bemeye gukorana binyuze mu nzira zigezweho mu gutegura inyandiko y'umushinga w'amasezerano y'amahoro izasuzumwa n'impande zombi bitarenze tariki ya 2 Gicurasi. Amerika yagaragaje ko hari ingingo z'umushinga w'aya masezerano u Rwanda na Kongo bashobora kutemeranyaho, bityo ko ba Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga b'ibihugu byombi bazasubira i Washington DC kugira ngo ibumvikanishe. U Rwanda na Kongo na Amerika byemeranyije ko inyandiko y'umushinga w'amasezerano y'amahoro igomba kuba iri mu murongo wa gahunda yemejwe n'umuryango w'iterambere ry'ibihugu bya Afurika SADC. Iyi ngiyi kandi kabigamije gufasha aka karere kubona amahoro arambye. Ibihugu byombi byemeranyije ko inyandiko izajya mu murongo w'ibiganiro byahuje u Rwanda ndetse na Kongo i Doha muri Qatar muri Werurwe, ndetse n'ibyakomeje guhuriza abahagarariye leta ya Kongo n'ihuriro rya M23 muri iki gihugu cyo ku mugabane wa Aziya. Ibyo ngibyo duse nk'ababirenzeho gatoya, ahubwo nkwibutse ko Perezida Trump muri icyo gihe aribwo yatangaje ko u Rwanda na Kongo bigiye kubona amahoro. Nyuma y'iminsi 2 gusa u Rwanda na Kongo bimaje kujyana amasezerano nakubwiye haruguru. Ku itariki 27 Mata, umunyamakuru yabajije Trump icyo yari yiteze ku masezerano yaramajije gusinywa hagati y'u Rwanda na Kongo, anakomeza amubaza niba ibyo bihugu byombi byaba bigiye kubona amahoro arambye. Trump mu magambo ye yagize ati, coming up with Rwanda and the Congo, and I think you're going to be seeing peace in Rwanda and the Congo. Dufite amakuru meza ku Rwanda na Kongo. Ndatekereza ko tugiye kubona amahoro n'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ibindi bihugu biciye biri hafi. Iki kandi kizaba ari ikintu cyiza cyane. Mu by'ukuri twizeye ko bizatanga umusaruro. Nyuma y'umunsi umwe Trump akivugira ijambo, nibwo SADC yacyuye intwaro zayo zinyuze mu Rwanda. Nyuma y'iminsi 3 gusa, ubwo u Rwanda na Kongo byari bigiranye amasezerano agena amahame y'ingenzi aganisha ku karere, ku itariki 29 Mata nibwo ingabo za SADC zacyuye ibikoresho byazo ndetse zibinyuza no mu Rwanda. Ni ibikoresho byinshi byari byiganjemo ibifaru bikururwa n'iminyururu ndetse n'ibinyabiziga bisanzwe, nibwo byatangiye kwambuka ku mupaka w'u Rwanda wa Rubavu. Hari hashize igihe bivugwa ko SADC izataha inyuze ku kibuga cy'indege cya Goma, ariko ntibyayikundira. Ariko andi makuru kandi nayo yavugaga ko ngo batashakaga guca mu Rwanda kuko ngo bumvaga cyaba ari igisebo. Abinyujije ku rukuta rwe rwa Twitter, Minisitiri Olivier Nduhungirehe yatangaje ko gutangira gutaha kw'ingabo za SAMIDRC ziva mu burasirazuba bwa Kongo ari intambwe ikomeye mu gushyigikira ibiganiro by'amahoro bikomeje kuba. Yagize ati, kuba ingabo za SAMIDRC zari zigihari byari impamvu irushaho gukomeza amakimbirane
Kuba uyu munsi rero zatangiye gutaha ni intambwe nziza mu gushyigikira ibiganiro by'amahoro bikomeye. Reka twibukiranye kandi ko muri icyo gihe aribwo perezida wa Congo Tshisekedi yijeje abanyekongo amahoro arambye ubwo yakiraga mugenzi we uyobora Guinea Bissau ku itariki 29. Perezida Tshisekedi ubwo yatangaje ko amasezerano leta ya Congo yagiranye n'u Rwanda ari intambwe iganisha ku cyerekezo cyiza yifuzaga. Mu magambo ye yagize ati, ni isezerano nahaye abaturage banjye ko nzahatana kugeza ku iherezo, ko nzagarura amahoro ya nyayo kandi arambye. Nyuma y'ibyo mwabonye byose nta kibazo cy'umutekano muke muzongera kubona muri Congo. Icyo ngicyo nicyo cyifuzo ndetse n'intego yanjye. Mu kwezi k'Ukuboza 2024 byari byarateganyijwe ko u Rwanda na Congo byari kugirana amasezerano agamije gufasha akarere kubona amahoro arambye. Ibi ngibi byari kuba bigizwemo uruhare na perezida wa Angola wari umuhuza w'ibyo bihugu byombi kuva mu mwaka wa 2022. Aya masezerano kandi yari gushyirwaho umukono na perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, Felix Tshisekedi ndetse na Lorenzo. Ariko icyo gikorwa cyari gihanzwe amaso na benshi ku isi, cyarasubitswe nyuma y'aho intumwa za leta ya Congo zanze kugirana ibiganiro bitaziguye na M23. Nyuma yo kwibukiranya, reka noneho tuvuge kuri inkuru y'uko Amerika yarangije gutegura umushinga w'amasezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda ndetse na leta ya Congo. Umujyanama mukuru wa perezida Donald Trump ku bibazo bya Afurika yatangaje ko yavuganye na perezida Paul Kagame ndetse na Tshisekedi ku mushinga w'amasezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ngo ukaba ari umushinga warangije gutegurwa ndetse ubu hakaba hategerejwe kumva icyo impande zombi zibivugaho. Uyu mujyanama wa perezida Donald Trump ku itariki 15 Gicurasi nibwo yavuze ko ibisubizo by'u Rwanda ndetse na leta ya Congo ku mushinga byitezwe ko bizatangwa mu mpera z'iki cyumweru, ngo uretse ko hari bike bishobora kuzakomeza kunozwa. U Rwanda na Congo byoherereje Amerika imbanziriza mushinga z'amasezerano y'amahoro mu ntangiriro za Gicurasi muri uyu mwaka. Amerika izihuriza hamwe havamo umushinga w'amasezerano y'amahoro wahawe guverinoma z'ibihugu byombi. Mu magambo yakomeje agira ati, dutegereje igisubizo cya nyuma kivuye ku mpande zombi. Nidusoza iki cyiciro cya nyuma nk'uko byatangajwe mbere, Minisitiri Rubio yiteguye kubakira bombi hano. Ati twizeye ko ibi bizasozwa vuba cyane, bishobora kuba mu byumweru biri imbere. Gusa umujyanama wa perezida Donald Trump ntabwo yigeze atangaza itariki nyakuri ba minisitiri b'ububanyi n'amahanga bombi haba ku Rwanda ndetse na Congo bashobora gusubira i Washington. U Rwanda na Congo byemeranyije ko inyandiko y'umushinga w'amasezerano y'amahoro igomba kuba iri mu murongo wa gahunda yemejwe n'umuryango w'iterambere ry'ibihugu bya Afurika y'Amajyepfo SADC n'Afurika y'Uburasirazuba East Africa Community cyangwa se EAC. Ikindi nakubwira kandi nuko amasezerano y'amahoro namara gusinywa, Amerika nayo izasinyana n'ibihugu byombi amasezerano y'ubukungu, ariko leta ya Congo ikaziharira umwanya munini kuko ifite umutungo kamere mwinshi. Biteganyijwe ko kandi no ku ruhande rw'u Rwanda aya masezerano yo kubyaza umusaruro umutungo kamere azasinywa by'umwihariko. Ahangaho u Rwanda rukazungukira cyane mu bijyanye no kongerera agaciro amabuye. Bivuze ko amabuye y'agaciro azajya avanwa muri Congo ashobora kuzajya agezwa mu Rwanda agatunganywa n'u Rwanda, akaba ari narwo ruyohereza ku isoko mpuzamahanga. Amerika kandi ivuga ko u Rwanda ruri gushyiraho ibyanya byahariwe inganda ku buryo hashobora kubakwa izindi nganda zitunganya amabuye y'agaciro. Nubwo bimeze gutya ariko umwuka ntabwo ari mwiza n'ubundi hagati y'u Rwanda na Congo, nyuma y'uko mu gitondo cyo kuri wa gatandatu humvikanye amakuru y'uko u Rwanda rushobora kuyobora CEEAC, ariko leta ya Congo yo ikaba itabikozwa. Ku munsi w'ejo nibwo Imarabo muri Guinea Equatoriale hateraniye inama y'abakuru b'ibihugu b'umuryango w'ubukungu w'ibihugu byo muri Afurika yo hagati CEEAC. Byo ngibyo akaba ari ibihugu birimo Angola, Congo, leta ya Congo, Cameroon, Gabon, Chad, Guinea Equatoriale, Central Africa, u Rwanda ndetse n'u Burundi. Mu byitezwe muri iyi nama ni uguhererekanya ububasha hagati ya Guinea Equatoriale n'u Rwanda kuko ari rwo rutahiwe mu kuyobora uyu muryango. Nubwo bimeze gutyo leta ya Congo yo ntibikozwa, yitwaje umwuka mubi u Rwanda rufitanye n'iki gihugu. Kwa 4 Kamena habayeho inama y'abaminisitiri aho bivugwa ko Minisitiri Lucas Agaba ushinzwe ibijyanye no kwihuza muri Guinea Equatoriale yahuje uruhande rw'u Rwanda ndetse na leta ya Congo baganira ku mwuka mubi maze igihe uvugwa. Bivugwa ko kubera ibibazo biri hagati y'ibihugu byombi, leta ya Congo yashatse kwitambika ko u Rwanda rwayobora uyu muryango, kugeza naho u Rwanda ruvuze ko biramutse bigenze gutyo rushobora gufata umwanzuro kuva muri uwo muryango, ndetse na Congo ikabivuga ko u Rwanda ruramutse ruyoboye uyu muryango nayo yabigenza ityo. Ubu none aha tuvugana u Rwanda rwamaje kwikura muri uyu muryango. Muri video yacu itaha turaza kugusobanurira byinshi kuri iyi nkuru.
ubu bwumvikane buke kandi bushobora gukoma mu nkokora izindi mbaraga z'impande zitandukanye mu gushaka gukemura ibibazo by'umwuka mubi uri hagati y'u Rwanda ndetse na leta ya Kongo. Mu gihe kandi hari indi myanzuro izaba ivuye muri iyi nama tuzabibamenyesha. Njye nitwa Pasi, kora subscribe tujye tubasha kubana mu bindi biganiro bitandukanye nk'ibi ngibi. Tubonane ubutaha. Ciao ciao.